Today. It's based up in. Samugi bimeze bite? Bimeze. Amakuru yose. Amakuru ni meza. Ko mbona wicaye hasi? Kugira ngo nicare se kakazi kabuze. Yesu! Ntabwo bishoboka. Umusore ufite ingufu zingana cyose. Yesu ndi umusaza. Bamujya kukubwira. Hano hirya ndabizi uri inshuti yanjye. Aho hirya hari umuntu utanga akazi w'umubosi. Wowe mukire. Umva nyine kurugutura amatwi ngo ubwire wa muhungu. Hano hirya nahanyuze. Mfata amakuru ku gihe. Banyuze hano guca. Numva umukobwa kuvuga ati ashaka umukozi wo kubera bodyguard umukobwa we. Ndetse ko abakire batuye hano ari benshi. Yamenye ari uwe mukire. Reba nyine ukatanya hano kwa Kalisa. Guca Kalisa ku gipangu cy'ubururu. Naho ngaho turi bukatire. Ku gipangu cy'ubururu cyari. Aho ujye twagerayo bakaguha akazi. Subira mu numve ngo ni ibihumbi bingahe? 500,000 ayo matwari kumva. 500 ariko urumva. Fasha. Nagiye komeza kubagira wowe. Oya man, nanjye niyo tujyana mwa. Hey, garuka. Ngaha. Wageze kuri icyo gipangu. Wabonye? Aha ni ahantu ho kuba mu boss. Nahanga. Wabonye? Hajya ngushoboye akazi. Nese ubu nkora n'agashoboye. Ahangaha kurugutura amatwi yaze ngo ubyire utaza kubona boss ukagira ubwoba. Abizi uri umusore. Urumva? Ahangaha no kwa boss. Tugiye gukomanga. Urumva? Bashaka umukozi. Uzi kurakara? Kurakara ni kwagarara ku gipangu urije ya karite ebyiri. Urabishobora? Hano rero mvuga siko kameze. Bari guhemba akazi 500,000 ku kwezi. Urabyumva? Akazi kanga kubijyanye rero ngo byire. Kurugutura amajwi ngo byire kakureba guswa hano. Ndikumva, nge ndikumva. Uri uranyumva? Akazi uzagashobora? Uzagashobora. Ahangaha bari gutanga akazi. Nanjye nanyuze nitambukira. Ibyo wabimbwiye mbwira igikurikiyeho. Igikurikiyeho. Hano haba umukobwa. Kurakara urabizi se? Yamaye. Kurakara ni ibintu byanjye genze uko nzagashobora. Ubwo mbwira. Umva rero tugiye gukomanga. Duhure na boss. Boss naza kuza. Yego boss. Uretse gato. None ahantu tugiye ntago bagira imbwa. Mbwa bagira ahantu ahubwo mbya niba ushoboye akazi. Dukomange tuzakure noneho. Niba nta mbwa bagira reka dukomange nabi. Uri tayari? Komanga. Uri tayari? Gira vuba aho. Bite byanyu? Ni boss. Wowe ari gawe wakita gute? Wowe. Yimanyita Samuji. Duturutse raye prata nyine mu kagaruka nose mu kagari katabara. Wowe Samuji we ni twese niho twaturutse. Niba mushakaga akazi. Kasi ko kari gahari. Yesu! Mutagashobora. Aba reba zamayozi zirwo zikunganga. Ufite amagambo menshi ndi wacisaho ngaho. Reka nsobanure boss ku wafunze umunwa wawe ugaceceka. Yesu! Amagambo ntabwo wecije. Batuma vuga ati. Aza kutubwira ngo umva rero ngiye kubarangira hanze bari gutanga akazi. Akazi kameze ute? Bashaka ufite akazi ko kurinda umukobwa ngo kumubera ku bodyguard. Amubwira ati tugende mwaturagura n'akantu. Cyo ko namubwiye. Kandi wakiye. Nakubwiye ko utakazi tukagenda cyangwa ko tuba ko nakufata bikarangira. Kandi urataha. Tuza kugera hano ku gipangu. None watugati mange mwinjira. So dukomanda kugira ngo tubize n'imana. Tuje kukubaza akazi ahubwo wowe badusobanurira akazi ufite. Niba ako kazi batubwiye ari wakukura, ko wadusobanurira. Inzira mama yagucishije murayise uza kwese. Kanya tuyisura mu gatanu. Njya ako kazi ahubwo ko wamwangiye ko kubakurinda umukobwa wawe nagashobora. Wowe Samuje. Rwose wacyumvise iki ngiki? Su. Iki ngiki uri kumva. No. Dore wowe ubanza wumva. Wasushobora soko utaha. Ushaka kurinda umukobwa wawe. Soko utaha. Oya no. Washobora kaye kazi wimvugiramo. Nyina kari kusenya nagashobora. Rwose ngaho ndebera nawe. Uyu muntu ngo ugiye guha akazi. Umuntu utabishobora. No. Rwose rata ndamubwiye urumva nakubwira uko byagenze ariko uko biri kose nigiye ngomba gukora ako kazi. Rwose ngeze ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Ngasangurira akantu. Akantu kawe ngeneye. Akantu kawe ngeneye. Sumva katabe kuzanamo ruswa ngaho munyumvire. Rwose uyu nguyu urumva nkubwire. Uyu nguyu iyo bigeze nimugoroba hari ibintu ajya arwara bigatuma asinzira. Si unyumvira ntanamenye no kureba akazi. Atangiye kumbeshera. Ngaho unyumvire ibintu ndakujya kukubwira uturi imbere yawe. Akazi k'umukobwa we nakaguha sibyo? Kari guhembwa ibihumbi. Oya ntabwo ibyo nabyemera. Niyo wagira gute ntabwo ibyo nabyemera. Kuri mwakwanga no si kuba wabyemera tegeka boss. Oya akazi ni njyewe boss ikanye nagisura kirenze no mujyo. No mwese. Ariko wumva ushaka kurinda umukobwa wanjye. Wumva wabishobora. Icyitonderwa nimero ya mbere. No. We. Rono. Inzira bazanye wayibonye. We nzira kuzanye wayibonye. Wayibonye. Bose umva nkubwire. Iminota itanu yayisubiramo. Inzira ikuzanye wayibonye. Uretse nkubwire njye ntabwo ibyo nabyemera. Uje kuntegeka none. Nubwo nyine akazi wari urimo ugatanga ugomba gukama. Reba umunwa ari kukurusha. Cika nawe cyane ndi bumuhe mworere. Bose baze nkarusohora hanze ugasigara urwangenge. Arya kwita dusabe. Dusengere inzoga, dusengere imikindi, dusengere byinshi. Ushaka icyitonderwa kurinda umukobwa wanjye bisaba umuntu uri seriye washobora kurakara. How do we have this? Akazu kambaye kuraka. Subiza icyo bakubwiye. Washobora kuraka. Akitonze ariko. Ngaho raka. Samu wakitonze ngisabira akazi bari kunyimbera akazi uruvuga shaka. Wakitonze. Wanumva ushaka kundenza umuhata boss mva ngo. Uyu nguyu ni warukutukuza nibyo turi kuvuga bye. Kandi turi kubivuga tugiye kumvikana. Akazu kambaye nagashaka. Nonko buriya kureba. Jesus is love. Arakara tubibone rakara. Ngaho rakara. Bose narakara urebe. Wewe wabishobora. Wewe wabishobora. Ureka. Numva akazi. Ukabona ntabwo ndi kurakara. Savuga ati. Rakara. Cyangwa idafara umutwe n'izuri. Ibyo twaje kuvugana urabizi. Bose uzi ko akanya nakurenze kino gipangu. Tusohoka harya n'ibyawe byose. Umva amagambo make. Rakara turebe. No. Uyu mungu ninde wamuzana ahantu? Wabibonye? Oya birebe nawe birebe. Birebe umbwira ngo uyu muntu ngazashobora kumureba. Ongera urakara. Okay, so. Kurakara ibonye. Kije rindi rimwe buretse. Uwo ushobora kurakara ubwo warakaye warangije. Haje umuntu wamushobora kumukubita. Subiza. Bangubwire. Waba uretse. Nyine banza wumve ikibazo gito. Weta wuno wavuye. Basi basi sibyo? Reka ncishe make unyumve mubwire ikibazo cyari cyo. Suri boss wanjye. Uyu muntu nubwo uri kuvangura muha akazi. Hari ukuntu ajya agiza nimugoroba agasinzira ndamuzi. Ndamuzi. Kiro kigo gikubita. Umubwira amukiyego. Akazi nako yashobora. Iki kigabo nagikubita. Ngarika basi twumve. Iki kigabo nagikubita twumve. Guseka ntago mbishaka mwana ngana. Shaka uziyera ukura amenyo. Umunwa wawe ureka kuwukwedura cyane nawe. Icyo gihugu uracyumva. Kurakara cyane kuri paturo uri ku rugi ntabwo byemewe. Ahubwo uvuga icy'ingenzi. Washaka gukubita umuntu aje kunyibira umukobwa cyangwa aje kumwangiza. Cyambere akazi kuba mbaye akazi nanjye ngomba kubakora. Subiza. Sibyo ntagashoboka. Subiza. Nakubwiye. Nubona mu 5 yabasha gutsinda kano kazi, nubona 4 urahita utaha. Reka nkubwire. Amagambo make. Nyamara umuntu mu magambo mu manota 5 ufite usiganye imwe 3 ukomeza uyagendesha gake gake yose yarasubirayo. Utari kumva. Uyu muntu arimo arakugira idage bose mbazara. Ngaho umva ko atanye no kugutuka ngo uri dog. Umva nyumve. Umva ko atutse ngo uri dog. Akazi k'umukobwa nakaguhaye. Nze boss, reka nkubaze ikibazo kimwe. Tegeka we akazi kawe ndakakubikiye. Reka nkubaze. Ushaka ni kazi? Reka nkubaze ikibazo kimwe. Ko twaje hano tuje gusaba akazi ukaba utangiye gucaka wakigenza wakigabo. None ufite amagambo menshi. Baragukubita. Ati ndiko naroshoboye akazi. None ikindi gikurikiyeho uramuterura umuvananga w'umurenzi rembatari. Hey!